itariki ya gatanu gicurasi ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri itariki ya gatanu kamena ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri nta kindi kitugenza reka tubanza tuvuge ngo aha ni mu karere ka kicukiro mu murenge wa kanombe mu kagari ka kabusanza uyu mudugudu duhagazemo witwa radari ariko kandi muri uriya mudugudu wundi nawo witwa hope cyangwa se ibyiringiro hari ku kane ubwo ubugenzacyaha bw'u rwanda bwatangazaga ko uwahoze ari umunyamabanga uhoraho cyangwa se ari umunyamabanga muri minisiteri y'urubyiruko honorable edouard bamporiki yahagaritswe ku mirimo ariko kandi rib yatangaje ko afungiye iwe ku mugoroba wa kane mbere gato ibiro bya minisitiri w'intebe byari byatangaje ko Edouard bamporiki waho wari umunyamabanga muri minisiteri y'urubyiruko ya yeguye ku mirimo ye nyuma gato y'iryo tangazo rya minisiteri y'intebe rib itangaza ko afungiye nta kindi cyari kimufunze ni icyaha cyitwa ruswa n'indonke ubundi icyaha cya ruswa kiri mu byaha bikomeye mu rwanda gihanishwa kuva ku myaka itanu kugera ku myaka irindwi ikindi icyaha cya ruswa ni icyaha kiri mu byaha bimunga ubukungu bw'igihugu nicyo cyaha nicyo cyaha hakurikiranweho bamuhore kibikeka ko yafatiwe mu cyuho ari muri hoteli imwe mu mujyi wa kigali miliyoni ni hagati y'enye n'eshanu ariko kandi bukeye bwaho yanditse ku rukuta rwe rwa twita yandikira abanyarwanda amenyesha perezida kagame arataginga amenyesha umukuru w'igihugu amusaba imbabazi ko asaba imbabazi kuko yafatiwe mu cyuho ku byaha ku cyaha cya ruswa

yewe uhereye ku baturanyi ukagera n'abari kure batari ahangaha ahubwo abantu baribaza ngo azava mu rugo iwe ryari iminsi mirongo itatu irashize afungiye iwe ariko uyu mugabo ntabwo araregerwa ubushinjacyaha ntabwo araregerwa ubushinjacyaha ikirego cya ba mpuruke kiracyari muri rib ingingo ya mirongo irindwi na gatandatu ivuga kandi iteganya ko ubugenzacyaha bushobora kugukurikirana igihe icyo ari cyo cyose nugu keka kandi ntabwo bugira rimiti cyakora iyo aza kuba afunze ari muri kasho iminsi itanu yari kubahirizwa akajya muri parike iperereza rero kuri eduwari bampuriki riracyakomeje ribi rigukorere iperereza kandi nawe yari yemereye ko yakoze icyaha cyo kwaka indonke ikindi iperereza rikorwa ku muntu iyo ibyaha bari gucukumbura nk'uko uwitwa ishimwe diyodone nawe utuye hano pesikide umuyobozi wa rwanda esperesheni bakapu kuva hano ujya kwa ishimwe diyodone ni muri metero magana atanu ni umuturanyi wa bamporiki reka bose tuvuge ngo pole ishimwe yafunzwe mu kwa kane umuturanyi wafungwa mu kwa gatanu ariko ntabwo bivuze ngo hope no muri viziyo cyangwa se no muri radari ntabwo bivuze ko ari abanyabyaha umwe ashobora kuvamo

wakurikiranweho iki cyaha eeeeakurikiranweho ibihe byawe akurikiranweho icyaha cya ruswa mu kinyarwanda ntidonye nawe arayiyemerera njye nkibaza ngo ipererezari mukorwaho ni iriya njyawe nitwa jean paul ndineza ndabyibaza mu nyungu rusange ariko kuko njye ntabyibaza nk'umunyarwanda eeee ni umugabo ubundi kuri miliyoni eshanu cyangwa enye bidakwiye ko yafatirwa mu cyo yafite iyi taje taje igura miliyari aba umenye iyo miliyari yavuze atunze yarayubakishije ntabwo mbizi ntabwo mbizi ariko kuba utunze miliyari ukubaka iyi taje ukagira nyungwe hepfo aha warangiza ugafatirwa muri ruswa ya miliyoni enye tu maci ntabwo ari kenshi bimenyerewe ko tuza aha nta nubwo twavuye urugo turi no mu wundi mudugudu ntabwo turi mu rugo rwa ba mpuburikira urugendo rwo kuza hano ni urugendo rwanyoroheye ariko ni n'urugendo rugoye ku rugo rwa bamporiki twahageze tuhafata amashusho abashinzwe umutekano we cyangwa se bahacunga batubaze ikitugenza tubabwira ko turi abanyamakuru kuki twikimuvuye y'urugo rw'umuntu ntabwo tuje kwa bamporiki kubera yuko ari eduwari bamporiki twaje muri uru rugo kugira ngo turebe ko aza no mu kibanza hano imbere iyo tumubona yagiye kuri nyungwe nabyo twari kubivuga ariko kandi ntabwo nabubanga ngo kubw'amahirwe make yacu ntitwamubonye n'umugabo twabonye yambaye ikabutura y'umweru sandari z'umukara umupira w'umukara ingofero y'umukara n'umufana ukomeye wa pe akaba umuyoboka ukomeye w'ishyaka rya rapiyefu inkotanyi n'umwe mu b'imbere muri rapiyefu ni naryo shyaka ryamutanzaho ubudepite mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri na gatatu ubwo abadepite biyamamazaga we yiyamamaje nk'umudepite wa rpf nyuma muri bibiri na cumi na karindwi ayobora itorero ry'igihugu bibiri na cumi n'icyenda agirwa umunyamabanga muri minisiteri y'urubyiruko yagiye azamuka mu buryo bwose bushoboka arapiyefu nk'umuryango nta kitakoze ni umugabo w'imyaka mirongo itatu n'icyenda aracyari muto cyakora ibitekerezo bye n'ibyo avuga n'ikinyarwanda gikakaye umwumvishe kuri radiyo bitewe nawe n'ikinyarwanda cy'abagira ngo afite imyaka mirongo inani ariko ni umusore ukiri muto iyo mvuga imyaka mirongo itatu n'icyenda ufite makumyabiri yihangane ngende ndamwita muto kuko tungana mu myaka ariko kandi ni umugabo orujine ye inkomoko ye akomoka mu karere ka nyamashiki kuva mu cyazugi iwabo ku ivuko mu tugu bibiri magana atanu ni umugabo ufite umubyeyi ntabwo aratangaza ko yenda umubyeyi watakiriho ariko ni uwonyine turavuga ba mpuriki ni iwabo hano iwe rero twamaze amasaha isaha ntigicaye twayiriye twageze hano saa cyenda na mirongo ine kubera yuko afungiye kubera yuko inzego z'umutekano zitari zizaba turi bo twamaze isaha tubibwira batwibwira birangira ibyo twafashe bidasibwe kuko bitagize icyaha birangira turekuwe nubwo tutatawe muri yombi kuko ntabwo ari ukubyarekwa bimeze na none gusa urugo rw'umuntu ufunze ufungiye iwe byari ngombwa ko nyuma y'iminsi mirongo itatu tubaza hawu n'indi minsi mirongo itatu nishira tuzagaruka nitumenya ko yaregewe ubushinjacyaha tuzabivuga ariko abanyarwanda n'abakurikira iki gitangazamakuru o ofisho bamenye ko honora bure eduware bamporiki atararegerwa ubushinjacyaha ariko uko biri kose afungiye iwe nanjye ni mu mfungamuza afunye biragoye ntabwo ari amahirwe abona abantu benshi gufungirwa mu rugo ntabwo afite telefone ntamubonye afite telefone yenda nta twita ajyaho ariko aracatenga wenda kuri watsapu ariko biragoye ko wakwandikira eduwari bamwereke ubu n'inshuti ze zaramuborotse nawe yaraziborotse nasubira mu buzima busanzwe bazamuborokora ukoze niba iki ibidukoze inkuru dukora ni inkuru zicukumbuye ni inkuru za investigative story ni inkuru zifite aho zihuriye n'ubutabera najya mu rukiko tuzandikira urukiko najya muri gereza tuzandikira gereza najya muri polisi tuzandikira polisi ariko tumenye amakuru ya eduward bamporiki ni ubwa mbere mu kamera mukameramani ari kubwira uri gutangaza amakuru ngo nasoze niba ari uko yatinye nta kibazo u rwanda rugendera ku mategeko urumva batazajya bagira ngo ibyo tuvuga ni icyokere iyi karita niya rwanda media komisiyoni ni ikarita y'itangazamakuru yemewe y'u rwanda ntabwo ntange ndu aduye ntabwo nda duye ntabwo tuje hano ngo tumutemereho itaka tuje hano kuko ari umusitari tuje hano kuko yamenyekanye mu runana tuje hano kuko yazamukiye mu itorero turi hano kuko ari umudepite turi hano kuko ari umuminisitiri turi hano kubera yuko mu buryo bumwe cyangwa ubundi iyo atabakurikiranweho iki cyaha ntabwo twari kuza hano kandi ntabwo turi hano twishimye ntawishimira ko igihugu cyatakaza umuntu nka ba nta n'umuntu mutoya yaba muto yaba mukuru ntawifuza ko umuntu yajya kuryama muri gereza ariko kandi urwishigishije ararusoma we ubwe yemereye ko asaba imbabazi umukuru w'igihugu ko yafatiwe mu cyuho cya ruswa nanjyeje ku bitangaza nk'umunyamakuru ubwira abanyarwanda ko kuri iyi tariki ya gatanu ni ku cyumweru yafashwe ariko wa kane ariko twebwe tuje ku cyumweru ko akiri iwe nta nubwo araragerwa ubushinjacyaha cyaha ntabwo abanyarwanda bamenyereye ko umuntu ashobora guhangara sitoresheni nk'iyi nta nubwo turi kwica iperereza bayedewe kubera ko uwafatiwe mu cyuho arabyemera nta perereza bamuhura icyo akorwaho ahubwo bamuhura icyo afungiye iwe uwitwa evode wizeyimana yigeze nawe gukurikiranwa na ribu ariko ntiyavuze ko afungiwe gusa ribu yarongera avuga ngo ikirego cya honorable evode wizeyimana twagihagaritse niteguye ibintu bibiri niteguye ko ribu izavuga ko iperereza ya aho ryarangiye yasubijwe mu buzima busanzwe niteguye ko ribu izavuga ko yamuregeye ubushinjacyaha dosiye yakomeje kuyikurikiranwaho ariko kandi si we muntu ukurikiranwa adafunze kuko uwahoze ari umunyamabanga uhoraho muri minisiteri y'amashuri abanza nayisumbuye dr reza kamunyakazi ntiyigeze afungwa yakurikiranwe adafunze aburana adafunze akatiye imyaka itanu isubitse niba umva eduware bampuri iki bumve ko ari ibintu bisanzwe nshya kora njyana ngo nk'umuntu amahirwe bamuhaye bayahaye puresikide si umuturanyi we ese uwo wari uzi ko atuye hano ishimwe diyodo natuye hano muri metero magana abiri nabamuha amahirwe afite itaje yesi reka tunasoza cyakora tubasezeranyije ko binciye muri nge n'ikinyamakuru nkorera kirenze kimwe tuzababwira umunsi ku wundi uko uko bamuhura iki dosiye yigenda nyuma y'iminsi mirongo itatu tuzagaruka bivuze iki tuzagaruka ku itariki ya gatanu z'ukwa karindwi n'abatari agikurikiranwa na ribu itegeko rivuga iki ribu yemerewe kugukurikirana igihe kitazwi umwaka umwe ibiri itatu ine itanu cyakora shaha muri iyi ntabwo byari ngombwa ko mbona eduard bamuha iki mu rugo ari kuzenguruka itaje nyine arafunze kuba baramuhaye ubutumwa ko bw'afunze naguma mu rugo abantu bararaga muri sitade ntaswe ntaswe umuntu urinzwe n'abasore nabonye batari inkorokoro ni abajene bakiri batoya baza mu gaciringa bakakubaza impamvu ufashe amashusho amashusho ufite ikarita ya rwanda Media mediyakomisiyo urayemerewe ntibivuze ngo buri muntu wese ngo azaza ngo afotore kwa ba mpu ureke isaba nange ndahari njyewe nitwa jean paul neza imana ibarinde mwese abagiye gusenga imana iborohereze abagize agize ibibazo bitandukanye harimo na Edouard. Edouard ba mpu yafunzwe byavuzwe ko umugore we yari arwaye birashoboka ko yakize icya kabiri ashobora kurwara n'iyo deporisiyo yakayigira kuko ari iwe bamujyana kwa muganga kimwe nk'uko ari muri kasha yajyanwa kwa muganga akivuza ntabwo ari kenshi tuzagaruka aha keretse ne ibi bikorwa bitandukanye yenda by'abaturage niba dutumira tuzaza ariko kandi twe turi inshuti yanyu iki kiganiro aba ari bwotamasimbi komantere zituka ba iki tuzazisiba komantere zintuka nzazisiba dukeneye abantu badatukana ni indangagaciro twibutse abanyarwanda ko tukiri mu minsi ijana yo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi iki kirere umenya kera cyari muri kigali ngari ari mu mudugudu wa hope ni gute mudugudu wa honorable witwa izina ry'uruzungu n'ukuntu avuga ikinyarwanda cyishe nyakubahwa honorable iki kiganiro uzakireba kuko nabonye ufite amahirwe menshi yo kuba wakireba ino yatunye waba umuhe pisi dore nguri yambaye ikabutura y'umweru yambaye umupira w'umukara yambaye ingofero ari hejuru mu nyubako tuguteye yambo mbo wampuriki reka twigendere imana ikurinde ikorohereze mu buzima busanzwe nugire amahirwe uzahabwe ibihano bisubitse